mahishe igisabo nasize ibigori byeze bimwe byazanywe na mirere abakecuru n'abasaza bicaye ku gatorero ariko mbere yuko dusenga reka mvuga aya magambo abiri. Pawulo yaravuze ngo niba abapfuye batazuka ngo ubutumwa ntibishobore kudufasha mu gihe nk'iki twaba tugaragara ko tukiri abantu bakize. Ariko mu nyemerere tuzamura ibyiringiro. Umwanditsi wandikiye Abaheburayo ku gice cya 6 umurongo wa 19 yaravuze ngo bene ibyo byiringiro tubifite nk'igitsi ku mutima. Igitsika ni ukuvuga ni igihambiriye. Dufite ibyiringiro bihambiriye imitima yacu. Dufite ibyiringiro bitwemeza ko umunsi umwe tuzongera tukabana na metero bugufi. Ibyo byiringiro murabifite. Dufite ibyiringiro. Umwanditsi w'Abaheburayo aravuga ngo bene ibyo byiringiro ngo ni ibyiringiro bikomeye kandi biremereye. Ibyo byiringiro nibyo bitumye kuri uyu munsi tubasha guhagarara natwe tukabasha kuvuga. Nuko tuzi ko ari umunsi umwe tuzongera tukabana na metero bugufi, tukabana n'abatubanjije. Uyu munsi njewe numva ko tutari dukwiye kureka. Dushobora kureka kubabara, ntabwo dushobora kureka kubabazwa n'urupfu rwa mwene data wapfuye. Ariko dufite ibyiringiro bitubwira ngo tuzongera tubaho. Amina. Kubera ibyo byiringiro rero dufite, mureke dusenge. Umwanya wacu dufite ni mutoya ariko mukomeje. Mwihangane nk'abakiza. Amen. Kadusenge. Data mu izina rya Yesu Kristo mwami. Turagushimiye kandi turaguhimbaje. Tugushimiye kuko urukundo rwawe ni rwinshi. Tugushimiye kuko umugambi wawe uhoraho. Kandi umwanditsi yaravuze ngo umugambi wawe kuva kera kose wari ukubana n'abantu mukabareba, mukabanezera. N'uyu nawe ni umugambi wawe kandi nawe turagushimiye. Tugushimiye kuko umwanditsi yaravuze ngo wampamagara nakwita ushatse kureba imirimo y'amaboko yawe. Warahamagaye mwene data. Turagushimiye rero gufasha imitima yacu kuzumva no kuzakira. Kandi amaso yacu imitima abashe kuzambuka, tubashe kumenya ihemba ryahera, tubone mu ijuru. Tubone batubanjirije kera. Tubone intwari zadusize. Natwe tugira ibyiringiro byo kuzabana nabo. Twemere rero abo bose turahangaha turasenze umwami Imana kugira ngo ufashe imitima yabo, ufashe ubugingo bwabo, utugirire neza. Umwuka wera dufashe kumva, umwuka wera dufashe gusingira, umwuka wera dufashe kubyemera, umwuka wera dufashe kubyumvira. Urakoze gukomeza kudufasha muri gahunda kandi urakoze kuturebera ibyiringiro bishitse. Urakoze kubana natwe kandi rwose mu izina rya Yesu Kristo. Arakoze umwanya ndabifite. ubashiremo bose abari hawe ukomeze gutya. Agora
rencontré Français. Mon Dieu, mon Dieu, mon Dieu, mon Dieu. hashize nk'amezi nka 3 cyangwa 4 ngira ngo muri bisi kwajya bafunguye bakazifungura muri neza kasharire sinzi baranga turakorana yaranga cyangwa umuvandimwe kandi wifuza kuza gusengera musige rwawe kumwe mushumba namusabira ndetse turabona nawe twafashe umwanya munini kugana cyane muri ikintu kimbabaje cyane nuko namwe ko nzaza kumusura umuryango wawe haza kumusura muri ibi bintu ngiye bitumwerekeza fugudu turaganira umugabo mbwiza ukuri umugabo nyakuri yambwiye ibiri umutima w'ibyo byose nafashe umwanya ndamwumva ahubwo ati pastor ati ngira akazi kenshi sinyaboneka ati nawe nabarizwa uzi umuryango wawe rwahe arangwa ati umuryango wawe urasenga ariko yewe kubera akazi kanjye n'inshingano ngira simu ndifuza kuba mbere umushumba uyu mugabo tungana z'imyaka yarafite cyangwa na muto sitizi ko gifite imyaka 68 arangwa ati ndifuza kuza mbere umushumba kuva mu 1978 kugeza mu 1984 yize amashuri yisumbuye. Amashuri yisumbuye ya Bukuru yagiye Gatanga haya kuri STT Maendeleo twariganye
aza gukomereza mu Kagogo ariko diplome yiwe arangiza amashuri yisumbuye yayifatiye mu Bijumba, yarangije mu Bijumba mu 1987 kuva icyo gihe kugeza mu 1988 yize muri kaminuza y'i Lubumbashi, ni kaminuza celebre cyane izwi ku mugabane wa Kongo, kandi yari yarahisemo ishami ry'amateka. Yari umuntu uzi imvugo cyane, dukorana wabonaga ari umuntu ufite potentiality y'igifaransa n'ibyongereza, ariko tugeze hariya kuko nuko yagaragaraga mbere yahise afata ishami ry'amateka, kandi yararishoboye cyane nubwo ataje gukomereza hariya agakomereza ahandi. Nuko mu bihumbi 2008 kugeza 2013 yize kuri UNILAC, yize muri kaminuza hano ya UNILAC, ariko ndabona ari muri fakulte y'amategeko. Imirimo Bukuru yakoze, Bukuru yari umukozi, yari umuntu ikintu cyose yihaye, asaga n'umuntu ushyiramo n'ubwenge bwose n'ingufu ziwe zose ukabona harimo ubwitange bwinshi cyane. Kuva 1988 kugeza mu 1993 Bukuru yabaye umwarimu w'amashuri abanza mu gihugu cy'u Burundi. Naho guhera mu 1995 kugeza mu 1997 Bukuru yari ari ahangaha mu mujyi yikoreraga ubucuruzi ku giti cyiwe. Gutangira mu ntangiriro za 1998 Bukuru yinjiye mu mwuga w'itangazamakuru hano mu Rwanda. Yakoreye ibinyamakuru bitandukanye harimo Ukuri, Umuseso, Umuturage na Voice of America. Nyuma yaje gushinga ikinyamakuru cyiwe bwite cyitwa Ibiyaga Bigari. Kuva mu 2013 kugeza mu 2014 Bukuru yinjiye mu rugaga rw'abavoka mu Rwanda. Kuva mu 2016 kugeza mu 2021 yabaye umunyamakuru wigenga n'umwanditsi w'ibitabo. Kuva mu 2015 kugeza mu 2021 yatangiye ishyirahamwe riharanira inyungu ryitwa Action pour la paix et la justice et le travail. La justice et le travail. Bukuru kubera ko yari umuntu w'umunyamakuru, Bukuru yakundaga kwandika, naramubonanye kuva kera. Yari umuntu uza nababwiye yabaga afite ikintu cya wabona ko umuntu yakavuye nk'umuntu wandika ibitabo n'ibindi bizaragaragaraga kuva akiri mutoya. So Bukuru yanditse hejuru y'amateka y'Abanyamurenge, ariko yandika hejuru yo gutsindwa, ukuntu Abanyamurenge intambara zabaye muri Kongo, yaje kwandika hejuru y'intambara ya Simbamurere, y'ukuntu amateka y'ukuntu ubwoko bwahagaze bukirwanaho bugatsinda ikibi. Ubwo iyo nyandiko yasohotse izo kuva muri 1994 no kugera mu 1998. Icyo nicyo gihe niyo histoire nicyo gihe yanditse, icyo gihe yafashe cyamarishaje. Yanditse kandi yanditse mu Faransa, yanditse inyandiko ivuga ngo les mystères de l'hécatombe infligée aux Banyamulenge agatumba. Umuntu yasobanura ko ngo ni nk'amayobera y'ubugome bwakorewe Abanyamulenge mu Burundi igihe cy'agatumba muri 2004. kandi byanditse ko bivuga ko tuzi ko yanditse n'izindi nyandiko zinyuranye hejuru y'akarengane gakorerwa ubwoko bw'Abanyamulenge. Murabizi ubuzima bwa Bukuru bwa Gikristo
jewe bukuru twaratangiye twabanye muri famiye twigishijwe ijambo ry'Imana n'ababyeyi bacu ndahamya ko turi umuryango mu miryango ku isi mu miryango yarereye abana babo bababwiriza Imana batwereka kibi n'icyiza barabitubwiye batwigisha ijambo ry'Imana batwigisha kujya muri Sunday school batwigisha ibitaramo twasibaga ikanisa batwigisha amahombi twagiye mu butayu tubatije kuko twabatizanyije umunsi umwe mu bijombo hari kuri Pentecote ubwo twanganaga batije umwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo irindwi n'umunani kuri Sepak yakomeje muri Kadek aho yari umuririmbyi w'ikorali ubu asezeye ubu turamusezeraho yari umukozi wa Assemblée de Dieu. Mumbabarire ndiko nasa n'abikoresha mikoro nabi. Ku ndangagaciro zaranze ubuzima bwa bukuru abantu benshi bakora bihurizaho ukuye uretse natwe abanyamuryango bamwegereye umuvandimwe wacu n'abandi imiryango twabanye nayo inshuti ziwe abo bakoranye abantu bose bazahamya ko bukuru yari umuntu wicisha bugufi bukuru yicishaga bugufi kugeza no ku bantu batoya akicisha bugufi bukuru yagiraga imbabazi simbisubiramo wasa nkaho ariko yaganashekerera n'ubu bakanshekerera kamubwira ati mbese barakoze cyane bisayine yuko ku mutima yawe tuhaye izuze umbwira ukanyita ngo papa muvandimwe wanje ibyo ni ibiri ku mutima bigaragara ko nuko kuko yari umunyamahoro cyane kandi iganisha mu nasubiraho cyane kuvuga kuko yari umunyamahoro cyane ariko cyane muri iyi myaka atangiye gukura amaze kwa mukuru yamyagira amahoro wamubona ari umuntu w'amahoro yamatuza niyo mpamvu jewe naje ariko ngo tuzabana mukuru wacu duherekezanye yari ateye ishema cyane zari ziza kubana nawe tugakomezanya ariko ushaka kumwanga rundi bukuru yari umuntu ubana n'abantu cyane hari abantu batabana n'abantu kubana n'abantu bisobanuye n'umuntu wagiraga inshuti zoroshe bukuru yahura n'umuntu bagatamuka ukabona abaye inshuti kandi bagakomezanya cyane yari umuntu udakunda amakimbirane naho ibindi ni uko navuga ni nacyo kintu gikomeye cyane cyamuranze ndakeka nuko ikintu cyamuranze cyane ni ikintu cyo kurenganura bukuru yinjiwemo n'ishyaka ryo kurenganura ni nk'umuntu kubera ko ari umuntu wasa nawe n'uwavukiye mu gihugu kirimo amakimbirane igihe cy'amakimbirane akavutswa uburenganzira bwo kutagira ababyeyi yari mutoya akabikuriramo bukuru yahagaze kugeza n'ubu ngubu yari umuntu urwanya amakimbirane cyane nuko akeka ko narekera ngaho biragoye ariko ndihangana ndavuga nta kibazo kugira ngo mvuge uko ngezeho ndahera ijambo ry'Imana rivuga ngo Imana yaturemeye imirimo myiza muri Kristo iyi Imana
Imana iremye umuntu imwohereza mu isi ikamuhereza misiyo, ikamuhereza imirimo agomba kujya gukora, yayirangiza ikongera ikamucyura. Umugabo wanjye Imana yari yaramuremye imuhereza imirimo iyi yakoraga. Sogokuru Mwendanyi yigeze kuvuga rimwe kera ngo hari abagabo batatu, hari umugabo w'ipantaro, usibye ko ubu ngubu n'abagore twese dusigaye tuzambara. Arongera aravuga ngo hari umugabo w'umugore we rwe, noneho aravuga ngo hari n'umugabo w'abagabo. Umugabo wanjye rero yari umugabo w'abagabo. Icyo nicyo mvuga cyane, kuko yakoze ibintu ubuzima bwe bwose yabuhaye abandi, yakoreye abandi, yitangiye abandi, kandi arabikora ashiramo ubwenge bwe bwose, ashiramo imbaraga ze zose, ashiramo igihe cye cyose. Yaryamaga yararaga abona, yirirwaga yicaye akora ibyo bintu. Rimwe na rimwe hakaba iyo bisa naho bituremerereye twebwe, ariko tukumva ko nta kindi ntiyabishobora, nta kindi yakora. Yarabikoze neza, abirangije neza, arangije ubwo Imana yabonye ko ahangaha ariho ugomba gusubikira, zenda abandi nabo bakazasubukura. Ariko ibyo yakoze ni byinshi. Umugabo yanditse ibitabo, ari bibliyoteke yiwe. Ibyo ngibyo rero ni ishema rikomeye kuba yarakoze ibyo bintu, agakorera igihugu, agakorera isi, niko navuga, agakorera abantu bose, akabatabarutse ari intwari. Bikaba byantangaje kubona isi yose imwubahisha, isi yose imwubaha. Yageze abimbwira nkamubwira nti nyamuneka ibi bintu, ariko shimye Imana yuko ibyo yaharaniye, ibyo yakoze uyu munsi ubona bimuhesheje ishema. Imana ishimwe. Twabyaranye abana, uko babavuze twarabanye. Ikintu nabonye muri uru rupfu rwiwe gikomeye Imana yakoze, abantu nk'uriya murabizi mwese, akenshi usanga nta miryango bagira, usanga batarashatse, ugasanga batarabyaye, bakaba ari abo nyine bo gukorera isi. Ariko we kubera imbabazi yagiraga, Imana yamuremeye. Nawe ariko tuzavugana, n'abazakomere, nanjye ndakomeye. Nanone ku muryango wa Semashari, umuryango wa Semashari yari afitemo abantu biwe benshi bose, ababyeyi bamukundaga cyane kuturusha, bamwigishije amateka bakamwigisha kubaho. Ababyeyi ntabona uko navuga, inshuti simvuga amazina yabo, ariko reka mvuga Mose Mbasha, mvuge na Juliya n'abandi batambutse. Abo bose nta n'umwe utaramugabiye inka cyangwa ngo agire icyo amuvugaho. Muzehe Eliya barahuraga bagatera urwenya cyane cyane, bagatera urwenya. Kwa Nyagahavu nabo reka ndeke kuvuga cyane, ntaje gutwara umwanya. Akambwira ngo uyu muntu wo kwa Ntwari ni inshuti yanjye, fata telefone umuhamagare, cyangwa gumana telefone ye. Yaba ari kumwe nawe akambwira ati uyu muntu turi kumwe nawe, bijya nakubwiye ni ukuri turicaranye. Hamuzehe Mudagire na murumuna we n'abandi mumbabarire, sindobanuye ku butoni, ndavuga bari imbere yaje mbona, ariko buri wese azi ubushuti yari afitanye nawe, kandi bw'umwihariko butari ubwo gushakisha, butari ubwo buryarya, butari ubwo kugura. Ni umuntu wirekuraga akakwereka umutima wiwe imbere n'inyuma, niko bukuru yari ateye. Akakwereka ibyishimo, akakwereka cyose. Yari umugabo mwiza cyane, yari umunyamahoro, yagwaga neza, yavugishaga ukuri. Umunsi umwe
twaricaye arambwira ngo yewe, iyo atampamagaye mu izina, iyo twicaranye yambwiraga ngo yewe, ngo urabizi ngo ntabwo nzakubesha, ngo pe, sinzi ikintu nakumubwira, arambwira ngo yewe ntabwo nzakubesha, ngo tuzazane dutandukana ntarakubesha. Mukuru yari umugabo w'umunyakuri cyane. Rero mukomere muryango mwiza, mwihangane, tubuze ya ntwari yanyu, ariko turamufite mu mateka, tuzamugumana, tuzamuhamba ku mutima. Reka nshimire Mutualité ya hano n'iy'ahandi hose, ibyo bakora batweretse, bizatweretse imbuto yazo, bizatweretse urukundo, bizatweretse uko yari ahagaze n'uko yari ameze. Rero ndashima ntuma, sinshobora kubageraho, ariko muzabangirireho mubabwire ngo turabashimiye cyane, abari hano n'abari kure. Mubabwire ngo umuryango wa Bukuru, umuryango wa Ntwari, umuryango w'Agategeko, urababwiye ngo mukomere, mukomere cyane, aheza ni mu ijuru. Mumbabarire, sinzi ukuntu zaciyeho kubwira Sada na Kanoti n'abana. Mu by'ukuri Sada twamufataga nka mama Uziya, n'abana be barabizi. Rero kubivuga biraruhije cyane, ariko turi kumwe. Abo bakora asigaye ntituzi uzabanza, ariko urugendo rusigaye turi kumwe, sibyo se? Abandebye urugendo rusigaye tuzarusoza. Rero ngiye gusezera Bukuru, amagambo ntavuze mugende muyambwira umutima, muyambwira abantu bose. Ariko icyo nabasaba ikindi mbere yo gusezera, ndababwira ngo mujane inkuru nziza, mujane ko Bukuru yari umuntu mwiza, Bukuru yari umugabo, kandi ari amakuru yandi yo ku ruhande mukagire Imana mwe muyareke. Turabasabye, ntawe nzi uwayavuze, n'umwumva wese ayahambe kure, ayagumane iyo ngiyo. Bukuru turamufite ku mutima, ibyo wakoze tuzabizirikana. Ngiye gusezera Bukuru, nari nzi ko mba mpagaze hafi n'umubiri we, ariko mumbabarire ngereyo. Yuza kumbwira twari kujana ariko ntizakoze, banza batubanjirije mwana wa data, azaca mu muhanda wenyine, zinjirwa ariko ufite umuryango usigaye, umuryango w'Agategeko uri hafi yanjye gutabana. Hari abo turi kumwe hano n'abandi bari kure, tuzabana. Twifurije, icyo twifurije ni uko tuzongera tukabonana, twicarana tukaganira. Murakoze. Amazina yanjye ni Kwitonda Son Excellence Bukuru, umwana wa kane. Na mbere mbanje kuvuga no gushima Imana, kuko tugomba gushima Imana mu byiza no mu bibi. Hari ibintu byiza tugomba kubyakira, n'ibyiza iyo bije tugashima. Shima Imana ku bwa papa, kuba yaramumpaye nk'umubyeyi wanjye, biteye ishema kandi mwese murabizi. Ntambereye umubyeyi mwiza, ntambereye umubyeyi utagira uko asa. Mbanye nawe imyaka 25, papa nta kibazo nzi nagiranye nawe.
biraryoha cyane kuba umubyeyi wawe agusize atitwa ko ari umubyeyi wawe gusa ari umubyeyi w'abantu benshi. Papa yatubereye ahantu tutazi uko twamufataga turi hano mu rugo. Burya iyo ufite umuntu ntabwo umenya agaciro ke, siko agaciro turi kubona uyu munsi muri iyi minsi. Papa twamufataga nk'umuntu n'umubyeyi wacu, inshuti yacu magara, by'umwihariko njyewe yankundaga. Yahoraga ambwira amagambo meza anyoka, rimwe na rimwe kubera kubimenya yasimbiye n'agaciro. Papa nahuraga nawe hano buri gihe nsohotse ngiye, akambera bakambwira ngo ndaberewe, kandi mu by'ukuri hari igihe nabaga nambaye n'ibyo mbona njya ntaberewe, akambwira ko nsa neza. Papa yari umuntu mu by'ukuri, hari igihe twakosanyirizaga tukabwirana nabi, nta munsi n'umwe nigeze mfata intambwe ngenda nsaba imbabazi kuko nabitekerezaga ngiye kuzimusaba. Yarantangaga, nasangaga mu cyumba nararagamo hano, akanyegera akambaza ati se Sone, akambwira ati ndagukunda kandi nta kintu nifuza kugukorera cyakubabaza. Ibyo nkwifuriza ni byiza gusa, ni byiza, ni umunezero. Rero nshima Imana ubwo yampaye kuva mu buzima bwanjye, iby'agaciro, ampesheje ishema, ahesheje umuryango wacu ishema, agiye nk'intwari. Yaduhaga umwanya muto pe, hari igihe washakaga papa ukamubura kandi ari hano mu nzu, akubwira ati hangana hari ibyo ndi gukora birarangira. Hari inshuro nyinshi najyaga ku ishuri ntamusezeye, akambwira ati ko mushaka tuvugane ngiye ku ishuri, akambwira ati itonde hari ibyo nkiri kurangiza. Yari umuntu ukunda kwandika, ukunda gusoma, yanyigishaga amateka kandi yanshishikariza nubwo njye ntabikundaga cyane. Hari ibyo yambwiraga by'ingenzi simbiha agaciro, nabigahaye uyu munsi. Iyi minsi niyo mpaye agaciro ibyo yasabaga n'ibyo yambwiraga byose. Yambereye inshuti nziza, nafashije kubana bashiki banjye, nabaye hano ndi umuhungu umwe. Papa yankundiye bashiki banjye, abaha urukundo rurenze urwo ngenda n'abahanyi rw'umuvandimwe wabo. Ndabyibuka umunsi wa nyuma tubarana na papa, naje hano ngiye ku ishuri ndi kwihuta amasaha akuze, mbone bisi musanga yari mu cyumba, ndamusezera mubwira ko ngiye ku ishuri. Hari kuwa gatandatu nimugoroba, sohotse nibwo bwa mbere papa yangabiye. Ubundi twabiganiraga bikarangira yamwanze mu nda, arangara afata akaboko arambwira ati se Sone, urabizi ko nkunda? Ntabwo ati ndabizi ko. Kenshi yaranabimbwiraga ahubwo simbiha agaciro, cyangwa nkumva ari kuntesha umwanya, nyine ari kuntesha igihe, kuko nari nimaze kumenyera mu matwi yanjye kandi mbibona ko nkunda gukura. Yambwiye ati genda wigurangize, uzaba umugabo, uri umugabo, urebe bashiki bawe, urebe mama wawe. Aya ni amagambo yambwiraga buri kenshi, ariko sinyaha agaciro. Sinamenye ko yari ari kunsezera. Nambajije umunsi nzagarukira, ndamubwira simbizi, gusa mu kindi cyumweru nzaza ndangiza ibyo mfite ku ishuri. Arambwira ati genda ku ishuri, ndagukunda. Twicara turasengera mu cyumba, yaransengeye amumugisha. Papa nta kintu na kimwe kibaho ku isi cyiza atagifuriza kugeraho. Yanyise amazina meza, yanteraga ishema ahantu hose, ahubwo nkababazwa nuko mbona ntari mu murongo wayo neza, bagaruka. Papa ntacyo namushinja, njye nta deni amfitiye, ahubwo njye wagiye mufitiye ideni rikomeye. Kuva nkifite imyaka 20, yansabye umuryango, ambwira ati Nelson excellence ufite,
nasabye gushaka ngifite imyaka 20, nkumva ni ubusazi arimo, rimwe na rimwe nkanamubwira nabi. Ndabyibuka umunsi wa nyuma namubwiye ati reka mubwize ukuri papa, nta gahunda mfite yo gushaka ntararangiza ishuri, ubyibagirwe. Arambwira, uwo munsi nari nzi ko mbimubwiye nkaho namubwiye nabi cyane, nzi ko atazongera no kubitekereza. Uwo munsi twari turi kumwe bwa nyuma hariya, arambwira ati Sonera, nsohotse amaze kumusengera, arambwira ati ibintu nagusabye ariko uzabitekereza. Nagiye mufitiye ideni rikomeye, ariko ndabizi bitandukanye ku mubiri, ariko ku mutima arankunda kandi asigiye umuryango mwiza uzanshyigikira. Nta bindi birenze navuga kuri papa. Ni umuntu w'umunyamahoro pe, menshi cyane, menshi ku buryo njye ntabona bisobanura, kuko njye nagiraga n'amahane kumurusha. Umunyamahoro, umubwiraga nawe akakubwira neza, ugatuma ugaruka mu murongo. Nshimiye Imana kuba adusize turi bakuru, dusiganye ubwenge, yaturaze neza, yaratwigishije neza, yarwaniriye ishema ryacu. Ntadusize ku musozi, ntadusize turi mayibobo, yahoraga bishimira Imana buri munsi ko turi abana bakijijwe kandi bazi Imana. Kumubara ibyo byose yadukoreye. Ijambo rya nyuma navuga ngo urukundo waduhaga tuzarwitura turi n'abawe, tuzarwitura umuryango wawe. nongeye gushimira Imana kuri uyu munsi, kuba byonyine duhagaze mu munsi mukuru wa papa. No kuri Imana ishimwe. Birababaza ko umuntu agenda, ariko birananezeza iyo ubonye ijuru ryakiriye marayika wayo. No kuri ishimye Imana ko uyu munsi papa ari mu ijuru, kandi nkashima Imana ko yadusize turi abakristo, natwe tuzamusanga. Ikindi kinshimishije, shimye Imana ko yashoboje kuba naje gusezera papa. Kuvuga papa ntibyoroshye, ariko ikintu cyonyine namuvugaho kirenze ni urukundo n'amahoro yagiraga. Sinigeze mbona umuntu ugira amahoro nka papa, nta nubwo ndabona umuntu ugira urukundo n'urwo yagiraga. Yaduhaye urukundo runarenze urw'umubyeyi. Yaguhaga urw'inshuti, akaguha urw'umubyeyi, akaguha buri kimwe cyose. Rero ibyo papa yakoze biragaragara kubw'imbuto asize hano ku isi. Ndashima Imana rero ko uno munsi wabaye, kandi ukaba uko yabyifuzaga. Yahoraga aririmba ngo ngende umukristo, nzahora ndiwe. Ndashima ko no ku munsi wa nyuma w'ubuzima bwe papa ari umukristo. Ni ukuri Imana ishimwe ko uyu munsi yabashije kumucyura, iminsi iciyeho akaba ari aheza yifuzaga. Ikintu ngewe muziho cya mbere, najyaga kubwira ngo mu isi ntihakagire ikikubuza amahoro na kimwe. Mu buryo niyo wababaraga gato nakubaza ni iki cyakubujije amahoro, wamubwira wenda icyo kibazo akakubwira ati nubwo ntagikemura ariko ntukabura amahoro, ugerageza uhorane amahoro. Rero shimye Imana ko Imana yamuhaye amahoro adashira nk'uko yabyifuzaga. Ni ukuri sinabona icyo mvuga, kandi ndashima Imana ko papa yasize ashyingiye nk'uko yabyifuzaga. Iteka yarambwiraga ngo ndagutegereje. Shimye Imana ko papa yasize azi ko mfite umwana. Uyu munsi umwana wanjye akaba ariho ari muzima, kandi nshimye Imana ko yagiye anezerewe, ko yari azi ko nzaruhuka amahoro. Icyo nzi cya nyuma yambazaga buri munsi, yabyukaga mu gitondo ambaza uko meze, ambaza icyo nabonye, ambaza buri kimwe cyose.
bukira nimugoroba turavugana nk'uko bisanzwe. Ikintu gusa kimbabaje ni uburyo yasabye ikintu ndamubwira ngo ni surprise kuko niko nari narabiteganyije. Arishima cyane, yarambajije ngo se umwana utwite ni umuhungu ni umukobwa, kuko nari nzi uwo yari akeneye kandi Imana ari we yampaye. Ndamubwira ngo ngufite surprise kuri wa munsi. Arambwira ngo uranejeje kurenza uko wari kubimbwira. Rero ni ukuri Imana ishimwe ko yongeye kansigira papa, kuko iyo ntamusigarana sinzi aho mba ndi, ariko uyu munsi mfite papa mu maraso, mfite papa imbere yanjye. Rero imirimo yakoze ni iragaragara, aho yasize tuzahakomeza. Ni umuntu utarigeze avuga ngo nta n'umwe yajyaga atwigisha ibintu ajya akora, cyangwa se akakubwira ukamwihorera, iwe akakureba akavuga ngo nuko ukiri mutoya ari igihe uzabyumva. Rero kuba aho aruhukira ari heza, ni heza, mukomere mwihangane, tuzamusanga. Icy'ingenzi twese tuzaba abakristo kugira tuzahurire. Murakoze. Murakoze. MC ambabajije ateganyije ko turi buvugire biriya, ariko atanyemerere mvuge. Ntabwo mvuga byinshi kubera ko umwanya wagiye kuguma ibintu bye bigomba kugenda neza. Yitwa Bukuru. Papa wanjye yahoraga ambwira ko nzi twe Bukuru Ntwari Esther. Umubwira se papa ko mfite izina rimwe n'abandi barifite, ariko nkaguma n'ibyo. Ariko ndashaka kumupromisinga ko maybe ntabwo nahindura ID yanjye, ariko kuva uyu munsi kugeza nsoje urugendo rwanjye rwo ku isi nzaba nitwa Bukuru Ntwari Esther. Ikindi kintu nshimira Imana, ponge bakundaga kumubwira ngo azajye hanze akavuga ngo ntabwo nagenda nsize njungu wanjye. Ponge yankundaga ku rwego njyewe nibazaga urukundo ankunda sometimes amubwira ngo ubundi papa kuba icyo nkunda cyane, akambwira ngo uri njungu wanjye. Papa wanjye ndashima Imana ko atabarutse tukiri kumwe, nigeze musiga wenda ngo njye hanze, wenda byari kuzamutera agahinda kuko buri munsi niyo yamenyaga ko turi mu bintu byo gushaka kujya hanze, yarazaga agatuka ganse akamubwira ati ntuzatware njungu wanjye. Nshima Imana rero ko papa atabarutse tukiri kumwe. Ikindi kintu nshimira papa wanjye yankundaga kugeza ku rwego yafashe indirimbo y'Imana arayihindura ayishyiramo izina ryanjye. Iyo ndirimbo iravuga ngo nibakubaza ngo ni ukuki uhorana amahoro, hahandi bashira ngo njyewe Yesu yangiriye neza. Papa wanjye yashiraga ngo njyewe Yesu yampaye njungu. Iyo ndirimbo yarayiririmbaga ku manywa na nijoro. Abavandimwe banjye bagera baramubwira ngo papa kuki twebwe utadushizemo. Arangije noneho akajya ahera ku mukuru akagera ku mutoya, ari kugenda avuga amazina yacu. Papa wanjye ndamushima ko yankunze nk'uko musaza wanjye yabivuze. Papa wamubwiraga nabi, waba ugiye kumusaba imbabazi mugakubitana mu gitondo aje kukubwira ngo mwana wanjye ndagukunda, akavuga ngo ni iki kintu cyo kiba ku isi cyakubuza amahoro. Iryo jambo yahoraga twese aritubwira. Icyumweru cya nyuma papa wanjye agendamo, nari ndi kwa kanseri wanjye, niho nari ndi kuba. Papa wanjye ntabwo yigeze agira amahoro, yahoraga ampamagara buri munsi akambwira ngo nzatahe ngarankumbuye, akambwira ngo ukubera iki najya muhamagara ngo basi ngo mubaze ukuntu ameze. Papa wacu yaduhamagaraga nta kintu agiye kukubwira, akakubwira ngo umeze gute, hanze akakubwira ngo ndagukunda. Ambwira ni my dad. Ibihe byose twagiranye na papa wanjye reka mbabwire, he's not soldier wenda ngo namuterera amasari kubera ko mwebwe ntabwo mwamenye uburyo ari umusirikare kubera ko wenda mutabonye arwana intambara z'amasasu, ariko
ndashaka kubwira papa wanjye ko ni umusirikare wanjye ibihe byose by'iteka. Murakoze. Murakoze abana kuba bihanganye kandi amagambo bavuga arakomeza, ni ubuhamya bwiza bw'imibanire yabo n'umubyeyi wabo. Bashobora gusubira mu myanya yanyu mu cyiciro. Nzizi ko mwamuko ukora ibyo ukora byose aba ari byiza, Imana ishimwe. Ndashima Imana kuko nanone uyu muryango tuvuga mukuru ntabwo dushobora kwongera kwigendera asize umuryango munini, by'umwihariko kuko bavuze twarabanye i Burundi, navagaho narindi nkasura, twari tuziranye. Ibyo mwavugaga by'amateka, yavaga hano akansanga mu Ruhengeri aje kubimbaza, kuko hari Muhenge nari ndoranye na Muhindanye na Karojo, ari ba sekuru. Bukuru yari inshuti, ariko icyo nshaka kuvuga, ndashima Imana kuko ibyo yaharaniye n'ubundi ashoje ari intwari. Navugaga akantu gatoya gusa, nagira ngo mbabwire yuko Bukuru uyu nguyu hariho umuntu, urabona hariya sebukwe ararwaye, yari umubyeyi aho yarageze n'izandi nda zibiri niwe wari umufite. Ariko rero kubera kuko imbabazi n'urukundo yagiraga agiye tukimukeneye, narindi ko mvuga ngo Sefania ni mukuru wanje, ariko ibibaye kuri Nyirashimwe ni ukuvuga ngo 98 napfushije umugore. Ntabwo ari ukuzana amateka, mfusha umugore ansigaye abana b'ibyumweru 3. Icyo nashaka kuvuga, Imana ifite ubundi buryo. Mbwira aba bana asize, abo bana ubu ngubu itaba Covid basizwe uba bari kurangiza kaminuza. Imana ifite ubundi buryo bwo gufasha aba bana abatararangiza. Imana ni nyamaboko, kuko Imana nkizi burukigira, kandi Bukuru yari umugabo w'abagabo, turico shimira Imana. Ikindi navugaga ni ukuvuga ngo icyo tugomba kumenya, mbwira na Butoto mu ijambo ry'Imana batumye kuri Yohana, ntabwo ndi kubwiriza, yitaba Imana Yesu areba, ba Yakobo bitaba Imana abireba. Ibi ngibi niko bimeze, niko isi biteye, ariko dufite aho tuzaba tutagitandukana n'abatubanjirije. Kandi nshimiye imiryango yose, kandi nshimye kuko cyane cyane asize abana b'intwari, ushingiye no kubyo bavuga urumva n'abana barezwe, kandi ndashima kuko bakomeye, bihanganye. Ariko icyo ndasaba Nyirashimwe na Butoto, nta kizabananira, ni mu bumwe, ibindi byose ikivi yasize muzacusa. Imana iduhana umugisha. Murakoze cyane. Ntabwo byoroshye kuvuga muri uyu mwanya, njye kenshi birangora, na mbere baransabye ngo ngire icyo uvuga birananira, ariko ndihangana. Ndabanza mvuge Bukuru nka murumuna wanje, kandi mvuge Bukuru nk'inshuti yanje. Mu mateka y'uko ndaganzwa, nije muzukuru w'umuhungu mukuru. Namenye ubwenge nsanga mwabakuru n'abakobwa babiri bakuru, mwacu hari babiri imbere yanjye, hari na Mushenge wa Bucura
wanganaga nabo bari abakobwa batanu, ni ukuvuga abandi bari barashatse. Njyewe nkurikirwa na barumuna banje bane, habanje Jean Jacques, akurikira Diouf, nyuma hagati ya Yosefu na babukuru bararutana icyumweru kimwe. Mukecuru ari hano ajya bitubwira. Nuko murumva ko umuryango wa Ntaganzwa yari yarabyaye abahungu bane. Sebigega yari akiri muto, yari muri primaire. Bakuru be murumva ko aribo bari bamaze gushaka batangiye kubyara. Ntaganzwa arapfa. Muri aba barumuna baje bose mvuze nta n'umwe wamubonye, ni jeje nyine wamubonye. Imfura ye Gategeko aza gupfa nyuma y'umwaka umwe, ariko aho nibeshaho gato atarapfa nyina wa Babutoto abyara undi muhungu, yaje gupfa nyuma abantu bageze muri Sange. Dukura turi abahungu batanu bangana, njyewe na Jean Jacques na Bukuru na Butoto na Joseph, cyane bo bagiye kumenya ubwenge turi mu Gatanga. Kakara turera bombi na Muzehe Elisha yaragiye mu gisirikare. Ruben nawe twageze mu Gatanga mu gatanu wa primaire itaje ku ishuri. Muzehe yanyigishije gukama inka. Yanyigishije gukama inka ndi mu wa kabiri wa primaire. Nzanibuka n'inka nigiyeho gukama karaga kagakungu, karaga kakagufi akambwira ati gera kuri iyi umenye gukama. Baba bacu nari mbasizeho indera turiga kwiga primaire aho bavuze mu Gatanga, nari imbere yabo imyaka 2. Bose bari mu ishuri rimwe, turabana n'ukuri kuko Jean Jacques yabivuze, duhabwa indero n'ababaye kuri Bundamo cyangwa mu Gatanga barabizi. Muzehe aduha indero ya Gikristo, nuwoteshuka akaja ku ruhande abari ku giti cyiwe. Duhabwa indero, turakura, turiga primaire, bo baja kwiga mu Kagogo no mu Bijombo, turarangiza baja kuri University Lubumbashi, njya gukora i Burundi. Aho nshatse kuvuga rero ubucuti bwanje na Bukuru 8 na 7 gukura Sange i Burundi. Kandi ubutwari bwa Bukuru si ubwa none ngo mubonere muri biriya yandika cyangwa iki. Bukuru Sange i Burundi ndi umunyakazi, madame arahari mu muhanya, usanga ahantu bita mu Kirundo. Arambwira ati nk'ubushobozi mu marundeke ngende i Bujumbura ashaka akazi kandi nza gusanga dukorana hano. Ibyo mbabwiye ni ukuri. Bukuru muha amafaranga. Icyo gihe mama Mutezi inka yari atwite inda y'umwana wabo wa mbere. Bukuru aragenda bukeye mbona azanye affectation, nta wundi muntu waza gusaba ngo ni umuntu umuhangaha. Bukuru azana affectation bamwafixe mu Kirundo. Ndabona nubwo wazanye bakuzanye mu Kirundo kansanga nanje naje inspecteur wo mu Kirundo ndamushaka akuzane hano kuri iki kigo. Bukuru araza yigishaga nka hariya mu mujyi, naje ngishaga tuba mu nzimu. Nyuma yaho Mutezi inka amaze kubyara araza, turabana na Bukuru n'abadamu bacu inzu n'indi, turakundana. Bukuru yazaga ambwira twaje mu mangazini akambwira ngo tugure ipantaro zisa. Je mbabwira n'ukuri. Yaje i Bujumbura higeze ku imyenda y'amalinye akambwira ati tugura ensemble asa. Tukagura ensemble asa. Pantako kujumera nk'ingira. Twambara imyenda ati twambara imyenda isa turavuga. Turi abacu bari bakiri Lubumbashi. Turaza tugeze hano. Nzanibuka nije wagiye muri kaminuza mbere nubwo nyine bari barantaze kwiga. Ndavuga hano. Umunsi nari maje kurangiza hariya muri Yerika, Bukuru aransanga arambwira ati nakuboneye tisi uzadudesha uzambara.
umunsi wa memoire aragenda agura amatisi naje ntanga amafaranga tudoda amakoti asa sinavuga aho ndarangije ubucuti bwanjye nabukunda burangije sinavuga ngo mvuge ngo nagari bene data kuko nabimbabwiye twaje hano turi abagabo bubatse barabibonye kumwe na data wacu byaduteraga ishema ni kumwe na bukuru na butoto na Rubeni na Jean Jacques na Yosefu ariko nyine kubera ibihe bigenda bitandukana bigenda biza bihindura ibintu bihinduka tuza kwira tuva dusigaye njyewe na bukuru na butoto na Rubeni ko mu myaka ibiri ishize dushingira umwana wa Janja Rubeni nawe aragenda kubw'amahirwe ejo bundi tubona Janja aragarutse twari twishima dusubiye ku muryango hano na Rubeni yari twajya gufata decision y'umuryango akambwira ngo wowe uri kumwe n'abandi ngo nimufate decision ndico mufata turagikora kuko yarazi ko ndi kumwe na bukuru ndi kumwe na butoto yarazi ko icyo twavuga cyose Rubeni akatwubaha akatubwira ati ibyo muvuga ibyo dukora mu by'ukuri nubwo nyine bimeze gutya ariko turakomeye bituma mvuga ngo turakomeye iyo ababyeyi batubwiye amateka tukareba naho badusize naho sogokuru yadusize naho gategeko yadusize naho muzehe wacu yagiye ari twe ashingiye bariya ba Claude na ba Munyabirori n'abandi yagiye bakiri muri za CEO za cycle d'orientation kuba rero twari tumaze kuba umuryango umwe na gutya sinibwiraga ko ari uzatubanziriza hambere aha yararwaye barampamagara ko yarwaye ndagenda birambabaza cyane ariko twahura muri iyi minsi nari nsigaye twadushye duhura nta kindi namubazaga umeze gute sante yawe ati sava n'umunsi aje kwipimisha covid yarampamagaye ati nari nazi kuja kwipimisha covid afite ubwoba ati ariko bayimpimye nari nazi kukubwira ntaravayo ati nsanze kuko yari yarwaye yababaye cyane bagakeka ngo nayo yarayifite ubwo twahuraga namubazaga sante ye ariko sinibazaga ko kuba muri iyi minsi ashobora kuduca mu myanya y'intoki ubushize arampamagara arambwira ati kubwira inkuru nziza atubona asubiye mu ikanisa twari mu bukwe bw'umwana wa Jonas atubona asubiye mu ikanisa kandi ati inshuti yaje yaranjanye ahantu atubona gusenga ni membre wa eglise wa Assemblée de Dieu ndavuga ati magishimwe tuzabiganiraho ati kandi ubu nafashe umurongo sizasubira kandi ati aho nasengeraga ntibarahafungura none nagiye muri Assemblée de Dieu kandi ndakomeje sizasubira kandi kureka gusenga babyeyi bene data turabashimiye rero mu by'ukuri byaradutunguye umuntu gusohoka mu nzu ari muzima mu mwanya bakababwira ngo atoye umurambo we ariko nta kindi twavuga mu izina rya famiye Ntaganzwa nubwo hakiri umukuru w'umuryango uza gushimira ariko turabashimiye mwese mvuze mu izina rya famiye Ntaganzwa Sebigega ntari hano ariko yabintumye ndashimira umuryango wacu wa Ntwari ndashimira abayashunga ndashimira abaturage ba hano Kimisagara iby'ukuri bakweretse urukundo ndashimira abantu bose babanye natwe muri ibi bihe bigoye naha muri kumubona tubasha kuvuga gutya ni iki cyumweru tumaranye nawe tukaba tubasaba rero ngo ni ukuri komeze muzatube hafi kandi tumunganya mbere dusabye niyo amasengesho kuko ntibyoroshe gutandukana n'umuvandimwe abana gusigwa n'umubyeyi atarwaye byaradutunguye ariko hamwe n'Imana kandi Imana yabanye na ba data basigaye n'abari imfubyi nk'uko tubivuze bakaturera mu bibazo turashima Imana kuzabana natwe kandi n'abana bacu mwihangane muziga abatararangiza baziga barangize kandi twizeye ko uko bukuru yari afite inshuti nyinshi muzabona ababitaho tukaba rero mu magambo magufi tubashimiye mwese kandi mwene data tumwifurije iruhuko ryiza
imana izadufashe abana batarashingira tuzagira uko dushoboye imana izadushingira tuzabashingira murakoze
atari umukuru mu batwari gusa, natwe abanyamakuru yari mukuru wacu. Bukuru twamenyanye muri 2001, twakoranye mu Museso kugeza 2005. Aho umuvandimwe avuze yahagiye ntabwo ari nk'amagi, kuko Museso wari uhagaze tutatanye ubwo arahajya. Nyuma noneho kubera ko yari amagi nshigikiyemo ku cyaha cyitwa umusanzu, turakorana, ampa ibitekerezo, ampa inkuru z'iwacu. Iyo mvuga iwacu ntabwo nyantandukana umurengera Masisi urasinya bitandukanye, byarananiye. Akazana inkuru z'iwacu uko twabayeho, bikadushimisha kugeza ubwo Bukuru niwe mwumvaga yafashe indege, ntajya afataga indege tutari kumwe. Bukuru yanyeretse ahantu yatangiye kwigisha i Burundi, anyereka abantu baraturanye na famiye bavuga gateretse hejuru, abantu batuye i Burundi. Bukuru yanyeretse uko mutureba gutya nuko uwamuzura akavuga Bagaza akiri senateur yambara amabakosi. Ni Bukuru tujya wanjyanye kwa Bagaza, tujya mu biro bya Bagaza no kutwakira kudusengera ahantu twa mu Kigobe. Nzi Bagaza kubera Bukuru, sinari nzi ko Bukuru yabaye i Burundi. Mwe kuvuga ngo abo baravuga bakarambanya, mutubabarire kuko ntabwo ngenda ndavuga bike. Niba hari nanjye nenze amazina y'abana bi, kuko umwana akavuga ngo nkungu ngiye guhashaze nkamuvuganye, nzibahashaze nk'aba Magnifique ntaranababo mu telefone abo mbazi, kambwe ati Magnifique wanjye Bukuru yari wa muntu yatubereye mukuru, ku buryo nzi ko hari n'umuntu w'impanga basa nawo mbonye avuga ati Nkusi ndamuzi, kuko nzi ko Bukuru naragiye anzikeje n'umwaka w'impanga buto bwa Bukuru yajyaga amubwira ati uyu muntu n'inshuti yanjye, uyu mugabo warabizi. Bukuru yabwiye umuntu aramubwira uzabaze Leo icyo kintu Leo arakizi, uzabaze Leo icyo kintu arakizi, kuko twabanye henshi, twarakoranye, twahuriye mu Museso tuwukoranamo. Bukuru ari wa muntu wari poze, tugira ikintu cyo kuvuga umuntu ari uko apfuye binjye ahantu, yambwira abantu kuki tudashobora guhura rimwe tuvuga umuntu ukiri muzima tumushime. Mu minsi yashize bavuze n'ibindi igeze kutuyobora, twamutore kutuyobora mu kintu cyitwa Abasirwa muzagurana n'urugaga rw'abanyamakuru barwanya indwara z'ibyorezo zadutse. Bukuru yatuyoboye tumutoye. Mu minsi yashize ampamagara umusange Bukavu, akorera hakurya tujya i Bukavu, n'umugabo twagiye gukorera ahantu hano handi b'amalariya cyane za Bugarama. Bukuru tumusanga Cyangugu, dutemberana nawe. Ikintu cyambabaje n'ukuntu nubwo mbona rwose ari twese tuziyahura ahari, bavuze ngo Bukuru yahuye ndabwira n'uvuga undi, kuko uyu namuhamagaye ndamubwira n'izo cyane mbabaje, nari kuri volcano ngiye nta modoka ntwari nateze, abantu bajya gushungera, nkumva ari umuntu uzi ko nta muntu tuzanye bajya kwiyahura, kuko ibyo twaciyemo ni byinshi, ibyo tuzacemo ni byinshi bitegere. Noneho babivuze abantu bajya gushungera kuri volcano, nanjye nari kure kugura urugendo nkajya kuri nahoze mbibwira nsize bashungera, ariko agomba kuba ari bo bakiga bacuruza hariya, ntabwo ari Bukuru. Ariko ndi umuntu utigeze wemera niyo wabintera gushingiye, niyo wambwira urandase navuye ntabwo yeho n'uyu naramubwiye, ntabwo ibyo sinabyemera, ntabwo Bukuru akwiye. Gusa icyanshimishije ni uko numvise niba hari uwarebye n'itangazo rya Ribu nayo yivugiye ko yazabagizi ba nabi, kariya kanumvise aricyo kangaro yose ko yazabagizi ba nabi sava, yaba ari bishoboka bakamukora kiriya cyasha, ariko nta kindi tuzakora. Mfubyi asize Imana nidufata tuzamenyana n'abandi tumenyane, ariko njye nta kimumba bari kuvuga hasize cyavuga byawe byarambanye. La présence de tous les Changués. En fait, comme l'État nous presse, on avait préparé un poème, mais on va juste donner un mot de condoléances. On va laisser le poème, comme l'État nous presse. Je donne condoléances à toute personne présente ici. Je donne condoléances aux jeunesses Banyamulenge. Je donne condoléances à la communauté Banyamulenge. Je donne condoléances à l'association Umali Mulenge. Ibyo novuga, il fut notre mentor, il nous donnait des conseils, igikorwa twaje gukora cyose twamugishaga inama, il nous donnait des conseils comme les parents, et encore il était un ami de mon papa. En fait, ntabyo navuga byinshi, icyo tumwifuriza ni ijuru ridashira. Imana imwakire mu bantu, murakoze cyane. navuga nk'umubyeyi wacu
ku giti cyanjye izina rye niryo zina rya data kandi baraniganye, sinabo wenyine biganye na mama Benedict bariganye, twaranaturanye mu myaka ya mbere ya 1994 mbere y'ibihumbi bibiri. Rero ijambo rya mbere rijyanye no guhumuriza umuryango wa Maître Bukuru Ntwari, izina ya papa, kubabwira mu mukomere, nyuma mu rupfu hari ubuzima, na nyuma y'urupfu hari ubuzima, kandi ubuzima ntibuba ku bariho gusa, buba no ku watashye, kuko na nyuma y'urupfu hari ubundi buzima mukomere. Ijambo rya kabiri ry'ubuvuge ni ijambo ryo guserebura uyu mubyeyi wacu. Ndavuga ko ni umubyeyi wacu kubera ko ambyaye n'izina rya data. Umugabo mu 2014 witabye Imana witwa Miles Monroe, abamuzi witwa Dr. Miles Monroe, yitabye Imana afite imyaka 60, ariko mbere y'umwaka yuko yitaba Imana yari mu gihugu cya Nairobi, aravuga ngo niteguye gupfa. Avuga ijambo rikomeye, aravuga ngo ntabwo hapfa ushaje, hapfa uwarangije ibyo yagombaga gukora ku isi agataha. I want to die empty, I'm ready to die. Icyo Imana yashizemo naragikoze mu gihe cyanjye. Rero n'uyu mubyeyi wacu nicyo yakoze, kandi icyo yakoze yagishyizemo imbuto, natwe tuzayizirikana mu bihe byacu, ndetse tuzakomeza kuyikoreramo. Imana ibahe umugisha mwese, murakoze. Hari umwana washinguye se umunsi wari ufite umusaraba, umuryango wambwiye ngo bamuhaye inka. Ni mesaje ya mbere. Mesaje ya kabiri ni ukuvuga ngo umuryango bantumye ngo mbabwire yuko bashumbushije umuryango wa Bukuru inka 6. Muri ku muryango wantumye, aho ijambo rya gatatu two turiho bambayemo n'itumwe, bambayemo n'itumwe, twebwe tuvuga byinshi, twavuga byinshi kuri uyu munsi, ariko reka tugende dutambuka. Ijambo rya gatatu ni ijambo bantumye ngo mbwire Butoto nahaguruke mu cyubahiro ciwe. Butoto niwe tugiye gushikiriza uriya muryango wa Bukuru. Ubundi Bukuru yari Gategeko, niwe Gategeko yarasize muri ya rugo, none Bukuru yitavye Imana. Uyu munsi Butoto ugenda urere bari abana ba Bukuru kuko basobanyi bakoreze, ubatoza umuco mwiza. Hazakunanira uzaduhamagara twitabe, muzaje inama n'abana, muje inama n'umudamu wa Bukuru. Ubu ni ubwo rw'Agategeko basigaye mutoya cyane, barakurera, uri umugabo, nabo bari abantu n'abana bakundi bagoye kurera, ariko icyo tugusabye uyu munsi, turagusabye ngo uriya rugo ugende uruhagararemo, uzaruyobore neza. Turi kumwe nawe, ntabwo izatunanira. Iyo ni mesaje nari bari bantuye ngo bashikirize, nta yandi makuru tugiye kuvuga. Imana idufashe. Kuba yayoboye gahunda mu gitondo ahagaze, kandi murabona ko ibintu bitari bikeya yabikoze neza kuva mu gitondo kugeza kuri aya masaha. Mushimire cyane. Ijambo bampaye nk'umukuru w'umuryango w'abatwari, ndagira ngo ndivuge mu bice bibiri. Ntabwo nabonye umwanya wo gutanga ubuhamya, icyo nshobora kuvuga kuri Bukuru ndagira ngo munyemerere ntaragera kuri iryo jambo rya nyuma rijyanye no gushimira abantu no gusoza iyo mutere ubuhamya bugufi nanjye mfite, numva ndavuga mu minota mike cyane.
bukuru turavukana basogokuru barakurikirana bukuru twabanye kera uko njya numva ariko twese tutandukana tutamenyanye kuko twari tukiri abana kera muri za 67 tuva ku Cendajuru ariko nyuma yabo nyine twaje guhura nawe turamenyana umunsi wa mbere twahuye nabwo natangiye ubuhamya umunsi wa mbere twahuye na bukuru yaravuye Lubumbashi ansanga i Kalemi yari mu bikorwa cyo guserukira abandi bayitide bari kumwe bashaka bato kwa komiseri sur regional ngo nabahe bato ibavane Kalemi ibazane Uvira n'abandi baje Bukavu bari nk'abayitide bagera kuri 200 yari muri delegation y'abantu batatu bagiye kureba komiseri sur regional Kalemi ngo abahe iyo bato yaragiye bari baharaye ijoro rimwe ku mugoroba bakurikiyeho bato yari yabonetse barambuka baragenda noneho impamvu natekereje kuri icyo kintu deja à l'époque nuko tukiba muri Congo abakongomani bazaga dusubiza inyuma kubita inkokora badusuzugura kumva nta jambo baduhaye ariko nubwo byari bimeze gutyo ipuse buko yarimo no muri delegation no gukora icyo kintu gikorwa namubonye deja mu kintu cy'ubutwari bwo kuba muri ibyo no kwiyempoza muri make nubwo harimo bayitijya kandi bashaka gusuzugura abantu ubu hari muri 87 twongeye guhura turaye kwa Mzee Sebiri Uvira ngiye gushaka ishuri Bukavu ntabwo twatindanye twongeye guhura tugeze mu Rwanda musanga afite ikibazo cy'ikibanza cyiwe yaburanaga n'umuntu umurenzi imbaraga ariko ahagarara muri icyo kibazo ejo bundi nta kwezi gushize twasubiye muri ayo mateka y'icyo kintu ambwira ko uwo muntu yiyambazaga minisitiri wa Minitrap ngo amubuze kubaka yari umuntu ukomeye cyane sinshaka kuvuga na kitu yiwe none ngo buce bukuru yabimenye ko yamaze no kwandika ibaruwa yo kumuhagarika nawe aje kumureba avayo ahinduye ya lettre ariko tigenda ukomeza kubaka mbese yari umuntu uzi guharanira uburenganzira bwiwe ndagira ngo nkomereze noneho no guharanira uburenganzira bw'abandi mbihuze n'ubuzima yabayeho ubuzima bwa bukuru nagerageje kugira analogie guhuza muri Bibiliya umuntu ukomeye cyane sinzi ko wari urimo uruta Aburahamu bavuga ko atubatse inzu yahawe igihugu ngo amare gushika ateramo ihema arinda asaza kubera filozofi yiwe yo kubona ko aho ngaho atazahatinda abaho sibyo yabonaga aho yubakiwe imbere yiwe ntiyakora ikindi kintu aba muri ibyo rero ndashaka kugaruka ku buhamya madamu yatanze ni ukuri pe nasanze amuzi nk'uko naje muzi bukuru yubatse iriya nzu ngira ngo yagiye muri gahunda za recherche itaruzura yujujwe n'umugore we n'ibindi byose yagiye yubaka ku ruhande ni mama Mutesi nk'abubatse akora icyumba cye agishyiramo imeza atangira kwandika no gukora recherche aho rike tugize imyaka 20 nje ngera ino muri 97 kugeza ubu navuga ko bukuru ntabwo yigeze ashaka akazi ngo ashaka amafaranga madame we yaramundegeye arambwira tubwira mwene wanyu ashaka akazi naramubwiye we ashaka kunyereka ko arambwira ati nzagashaka
hari n'igihe yabaye muri baro, hari igihe bageraga bakavuga ati abavoka batange contribution zabo, nigeze no gutanga contribution gukomeza tuhagaze, ariko iriya maki yagiyemo igatuma umugore we arambirwa ko adafite akazi n'abana be, byamuviriyemo icyo ari cyo uyu munsi. Aba wa mugabo bavuze utari umugabo wiwe mu rugo, ahubwo aba umugabo w'abantu benshi wa communauté, mureke no kuvuga na communauté y'abanyamurenge, nuko yavugaga akavuganira na Kongo yose, akavuga ati gutunganya mwatunganya buke. Yanditse ibintu byinshi. Uyu mugabo yarazubwe icyo gihe yavuye i Lubumbashi yize umwaka umwe wa histoire, ariko amateka yarazi inspira des docteurs. Je suis sûr. Iyo ni témoignage yatanzwe na Kibasumba Adela ejo bundi atanga témoignage yiwe, avuga ko abantu barimo bakora piège biyesitira ku bintu bya bukuru, mbese birimo amateka nagira muri cyo kintu rushaga abantu kuvuga ibintu za conference de Berlin, akavuga ngo yahereye ngo yatangiye ari kuwa kabiri irangiye ari kuwa kabiri, mbese ibintu avec précision. Ibintu byose byabaye navuga muri region twabayemo, yabikoreye ubushakashatsi ukagira ngo hari none azana byerekwa twakundi bavuga ngo kwerekwa ko ni ukuri. Uyu mugabo yari un philosophe, yari umuhistorien, yari umunyapolitike, yari agiye ari mu rwego noneho turabona ntabwo yabonye akazi, abangiza akazi batarimo batenda kugeramo. Hari umuntu wavuze ngo muri murebe ukundangana, ntabwo ari ukubukurangana. Bukuru ari muri Amerika, Bukuru ari muri Australia, muri Buraya n'ahandi hose, nuko nibwo buzima bwiwe. Yarahite philosophe, yabaye un écrivain, iyo muza kumufinansa aba yaranditse ibitabo byinshi. Plusieurs fois il s'invitait pour le problème des moyens, sinon il aurait yaranditse byinshi cyane kuko nicyo twahisemo, ni Imana yamushoboye gukora. Uwo niwe Bukuru njyewe narize. Muri iki gihe yavuganiye akarengane kariho, aravuga cyane, abantu benshi ngira ngo bamumenye, ariko yarasanzwe ari umuntu w'umunyabwenge ushobora gukora ibintu abandi bakazabisigara nabi, bikazabagira icyo bibamarira. Rero sinzi reka ndekera ngaho kugira ngo ndeke kubarambira, tuje mu yindi etape yo kubashimira. Ndagira ngo mpere kwihumure, duhumurize umuryango we, madame we n'abana be, mwamuteze inka, muhumure, mukomere, turi kumwe, umuryango uri kumwe namwe, ntacyo muzaba. Mwagize umuntu sinzi ukomeye cyane, ukomeye. Hari uwo mukompare na Gisaro, ngira ngo c'est comparable kandi nawe muramuzi. Rero tubanze tubahumurize, mukomere. Aba bantu bose bateranyijwe no kubakomeza, kandi ni ukuri nanjye nabashimye, mwakomeye. Njye sinanyizi ko arashobora kuvuga, il était mon ami personnel, sinavuga ngo ni wa mbere, ariko twari dufite ubushuti buvanze n'ubuvandimwe ku buryo twabanaga igihe cyose. Ndagira ngo muhumurike, mukomere. Reka nanone duhumurize umuryango wa Butoto yashagiwe. Nashatse kuvuga ko ari we waba ushobora kuba yarabanye na Bukuru hafi cyane kundeza, kandi birumvikana, ariko nyuma yawe sinemera ko ari uri muntu wabanye na Bukuru hafi, ariko ugende ukomere nawe kandi uzakomeza abandi. Ibyo bibaho. Reka nshimire abantu bose bari hano, nshimire abantu bageze hariya, nshimire abantu bamuzirikanye bari kure,
bakamukorera ibirori. Byatugaragarije nyine koko yari umuntu w'umugabo uturenze twese. Umuntu azagenda akihagarara ubona ko umuriwe, ariko njye namubwira ati uranezeze, ariko we ntabyemere. Kumva bya bindi bavuga ko byo kwicisha bugufi cyane cyane bikabije, akakwita so yarasigaye nyita agategeko, nta kundi yahita umunsi atanyise muganwa akahita agategeko n'ubu. Ariko kubera iki ndi murumuna wawe niki kubana gusa nyine bitumye mbaso, ariko twabonye nawe uruko subi inyuma. Ariko reka nkomeze shimira abantu bageze hariya bagahumuriza umuryango w'abapasiteri, bavuze ijambo ry'Imana ikagarura imitima y'abantu bagakomera. Shimire abantu batanze za contribution zabo kugira ngo uyu munsi ugende neza, bari hanze niba bari kunyumva. Umuryango wacu wa Ntwari urabashimiye cyane, mwagaragaje combien de fois mumuhaye agaciro. Imana mwese ibagirire abakontribuye bari hano n'abari hanze. Sinabona uko nabisobanura mu magambo ngo numve bivuze neza uko bikwiriye, ariko abagize uruhare rwose mu guherekeza mu guhumuriza uyu muryango, ndagira ngo mbashimire bose mu rusange. Kandi ntibagiwe komite yateguye iyi gahunda, n'abantu bari dinamike cyane bakuriwe na Evariste. Ngira ngo na Jules perezida wa mutualité namushimire yabanye nabo rwose. Iyi gahunda ikaba irangiye neza kubera umuteguro wabo. Nkaba rero sinzi wenda hari abo ndashoboye kuvuga no gushimira, ariko bivuye ku mutima gushimira abantu bose bagize uruhare rwo gufasha wo kuza kugera muri uyu muryango kugira ngo batange ihumure. Rero ndagira ngo gahunda yari igenewe umuryango hariyo muzehe Gadi ashoje, nanjye bamubwiye ko ikiriyo tumazemo iminsi buri munsi wa 9 tugihagarikiye ahangaha, tubashimira kandi tubasabira kugera mu ngo neza. Tunasaba ko niba ari nta kindi tubaza pasiteri